Regiyo Mariya, igitabo gisobanura Regiyo ya Mariya. Gukomeza umutwe wa 13, ibyangombwa bisabwa ushaka kwinjira muri Regiyo. Regiyo ya Mariya yakira abakristu gatolika bose bakurikiza iyobokamana ryabo nta buhemu, bafite icyifuzo cyo kuzuza inshingano zabo zo gukora ubutumwa bwa kiliziya babarirwa mu muryango wa Regiyo, biteguye kuzuza inshingano zose zisabwa uwitwa umuregiyo w'ukuri. Abashaka kwinjira muri Regiyo ya Mariya bagomba gusaba kuba muri Presidium. Abashaka kuba abaregiyo batarageza ku myaka 18 y'amavuko bakirirwa mu mapresidiya yagenewe abato. Reba umutwe wa 36. Ntawemerewe kwinjira mu muryango w'ingabo za Mariya umuyobozi wa Presidium atarizera ko usaba kwinjiramo yujuje ibyangombwa bisabwa. Usaba kuba umuregiyo agomba kugeragezwa nibura amezi 3 mbere yo kwemererwa burundu, ariko kuva gitangira ashobora kugira uruhare rusesuye mu mirimo yose y'umuryango. Uwatorewe kuba umuregiyo ahabwa tesera yemerwa ku mugaragaro ibikorwa by'umwihariko uyu muntu asezeranye muri Regiyo akanashyirwa ku rutonde rw'abagize Presidium. Inyandiko y'isezerano rya Regiyo yanditse mu mutwe wa 15, yanditse neza ku buryo isomeka neza. Musenyeri Montini wabaye Papa Paulo wa gatandatu yanditse mu izina rya Papa Piyo wa 12 atangaza agira ati: iryo sezerano rya gitumwa rigirirwa Bikira Mariya yateye imbaraga abaregiyo cyane cyane abatotezwa bazira ukwemera kwabo mu ntambara barwanirira ubukristu ku isi hose.